Yirukanka do. Yababyaye dabo babiri b'impanga. Kankubwize ukuri, usibye biravugwa ko wowe umugabo wuriye inka akayirongora. Man, ako kantu se kari gakenewe, man? Njye mvuga ibintu bivugwa, birahari, biri ku mihanda. Tubwire ukuntu intanga ngabo n'intanga y'inka byabyaye. Wibikwepa. Boom ways, ambiances boom ways, boom ways, tugomba kuzamuka. Twongeye kubaha ikaze mwese mukurikiye Boomway, kuri mikoro ni Gaca Only. Make sure click subscribe, amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba, uburengerazuba, ndetse n'abantu bari muri diaspora mwese ikaze. Tukaba turi kumwe n'umusesenguzi, umucukumbuzi, Gigi wa Gigi. Yeah man. Kiri gute, man? Ni fresh, bro. Ah, ibintu iko poa? Ewana, iko safi kabisa. Umutima mubi. Ibintu ndi kuva ku muhanda. Imihanda yasaze, dore imihe. Bakunzi ba Boomway, mumeze mte? Cyangwa ni man, cyangwa ni muri zamburi. Biriya bintu, reka nkubwize ukuri, isi irashize, tugushije ishyano ya data we. Byagenze gute? Yes, uyu munsi rero reka nkubwire, abakunzi ba Boomway bakoze subscribe. Ah, man, sha, ikintu wabashinja ni ukutayikora. Bakoze ibintu bya wanceke. Ibintu byose bari kubikora, ahubwo Neza. ngo babwire ku mihanda ngo uyu munsi ni ibiki? Uyu munsi ku mihanda rero mbazaniye inkuru y'akasamutwe, inkuru idasanzwe irekuye y'imiriro gusa. Ntabwo byoroshye, bro. Bimeze gute se, man? Bino bintu nta nubwo ndi kubyizera. Oya, reka kubicisha amatsiko. Reka ku Ndahamanya n'ubuyobozi. Ni muri zamburi byabereye se? Ibiri kuvugwa, ndahamanya n'ubuyobozi, nanjye ntabwo Ntabwo byemera. Ntabwo mbyemera. Byagenze gute nyine? Ubushize ntabwo twababwiye umugabo witendetse ku nka? Wawe ndamutabaruka. Wuriye inka. Yankuriye mutabaruka. Mutabaruka na Kanisi ntibabivuze? Cyane. Ntitwabivuze? Barabizi. Ntibaduteye Ni amabuye? urucabana. Umugabo yuriye inka, iyo operasiyo ntibayifite? Barayifite, baranayizi. Noneho ibyabaye wabimenye? Wapi. Ya nka do. Yababyaye dabo babiri b'impanga. Kankubwize ukuri, usibye biravugwa ko wowe umugabo wuriye inka akayirongora. Man, ako kantu se kari gakenewe, man? Njye mvuga ibintu bivugwa, birahari, biri ku mihanda. Tubwire ukuntu intanga ngabo n'intanga y'inka byabyaye. Wibikwepa. Vuga intanga, ariko noneho inkuru ziri ku mihanda ni akasamutwe. Ibintu noneho by'iyi Ni minsi. ukuri kw'Imana, reka bavuge. Ibyo mbonye, bahungu mwe. Ibyo mbonye, bahungu mwe, ayikubita impanga izo ebyiri, babiri b'impanga. Ariko ngo banayiriye. Cyose. N'abayiriye bari gufungwa, zambura ibizavayo. Sha, iyi zamburi nayo. Ndeka nkubwize ukuri, njye ndahamanya n'ubuyobozi bwa zamburi. Ko bagomba kuyiga inka. Ntabwo biriya bintu ntabwo biriya bintu nizi, ibyo bintu ego koma, ariko murya inka yabyaye mute aho kuyihemba? Hajya inka yarabyara we. Ya, igira ite, igira ite? Ntabwo mbizi. Kubwira ibyo ikora. Ntabwo mbizi. Ibizabera zamburi muzabiteruza ibiganza bibiri, muze mubikikiye do mpaka hasi. Babiri b'impanga mu bitaro barimo. Buriya se? Ngo barimo mu bitaro, biri ku mihanda, ni ibivugwa, ariko nanjye Muri zamburi. hamwe n'ubuyobozi nitandukanyije nanjye, ibyo bintu ntabwo nshya rwose, kankubwiza ukuri. Iyo inkuru ziri ku mihanda ziba ziguruka, natwe twicangira, ukaba uzituzo ukagira gutya, ariko ntabwo nemeranya n'ubuyobozi. Ngira ngo abagerageje kubaza ubuyobozi bose ubuyobozi. Kugerageza kubaza ubuyobozi, gufungwa. Oya, ntabwo bafunzwe. Gusa ubuyobozi bwo buravuga ko ibyo bintu nyine atari byo, nabo babyumva ukutu natwe tubyumva. Ya nka ya Mutabaruka yatangaje niyo? Yahaha. Cyangwa ni mu kandi gace? Ngo umugabo yuriye inka, dore ibyo yakoze ahari si tubazi, none n'inka bagize gutya aho Barayiriye. kuyihemba barayisamuye. N'abagize gute, dore nawe iyo bari. None se nimba abo bavutse ni abantu, ni ibisabanu? Reka N'ibiki? nkubwire ukuntu. Tubwire. Nanjye ndabyibaza, biri ku mihanda biravugwa, abo bantu. Baha ubwino. Abo bantu. Aya. Ubwino buhari. Ibubahe. Ubwino buhari, iyi ni integura kiganiro. Muri make iki ni ikiganiro cy'ubwino turi gutegura, imo indani mu nda yacyo tuzajyayo. N'abo bana nimba koko ari byo, ibyo bahakana cyangwa bemeza, bavuga ibintu byateje ururondogoro mu karere. Ko muri Zamburi. Zamburi. Byateje icyugazi, ibintu bimeze nabi. None ko bivugwa. Ushaka kuzajya mu Uretse nda wumva aka y'isi. kantu. Tukajya kubicukumbura. Uretse wumva aka kantu. Tukabizana. Kambwire twumve. Ngo ibirozi birakora. Cya, menye ibaza kugira ngo inka, ariko ntabwo ibyo bica rwose, kakubwira. Gusa ko ari abantu barongorana, n'inka nazo zirabizi. Ndetse ubu tuvuge ko n'umuntu aza n'inka iza none ahubwo mwitonde cyane, natwe turaza kujya tubyara inka. Aya we, ako kantu ntabwo aba ari sawa. None se reka nkubwire, ni ryari, muwe mwaka, gihe ki wabonye itutumba Zamburi? Ntuyizi yose? Ah, Zamburi. Niyo wabonye itutumba ry'ibintu nk'irya Zamburi, inka yabyaye. Ahaha, reka twigendere, ni ku mihanda turi kugenda tugukurikirana iyi nkuru gatanu kuri gatanu. Turi kuyicukumbura. Tunababwira cyo biba bimeze nka prank y'ibintu bitaragira gute, bitarajya mu ntuzangira ngo hari prank zo ibintu abana. Aya, Ngo iyi turimo nkuru turi turabicukumbura kuko biri mu kuyinonosora mihanda, kuko dushaka ibimenyetso n'amakuru hamwe menshi. n'iyandi ya Junior tugomba kujya kuri terrain Hose. tugafotora bwa butaka. Buri kimwe kuri Boom Way nababwiye. Na za mbwa n'imbwakazi tukazishyira hano. Zizamanuka hano kuri Tukazikubita. Boom Way, bro, urumva njyewe uko gahunda zimeze ni uko amakuru ari ku mihanda nayo. Ah, uretse Nimumbaze hari ibindi byinshi, umuntu ndabizi muri mugiye comment kwandika. wavuze ngo Aha. ngo wasanga ngo ibintu byose bibaho kubw'impamvu, kuko ngo hari umukobwa bihakanye. Harya umukobwa baramwihakana we cyangwa baramwiyaka? Wa muntu se waje guhemba mu myaka 12? Aya se. Bihakanye. Nimba biyaka, niba mwihakana, ibyo bintu bizi ute? Umubebi. Tubwire ukuntu bamwiha. Story, umubebi ntaza kugusura. Reka njye se ko nyiri imanzi. Manzi. Manzi ya mwiza. Manzi nyara kuribaho. Ko reka nkubaze, sibyo? Numvaga ari isugi barenge, numvaga ari isugi. Isugi irarekura, imanzi irashwarara. Ni ukuvuga ngo reka nkubaze, nimba ntabwo umubebe aragusura, Hayi. nagera gangsta ubona aragusebya. Ako basore bantu wihaye Sha. kwataka abana. Iki kiganiro kizaza ubutaha cyo. Yesu wakurikiye Boom Way, ibuka gukora subscribe, ubundi ikiganiro cy'ubutari kizagucika, kuko nicyo tugiye kuzahita dukurikizaho. Tugiye gutegura. Shout out.